Amahoro kuri mwese bakunze ibi biganiro byacu. Dushimiye mwebwe mwese mwakoze subscribe, share ndetse na comment. Muri ab'agaciro kuri twebwe. Turi hano ku bwanyu kubagezaho amakuru agezweho. Uwo bita Kamarade biravugwa ko yaba yamaze kuba atabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda. Kamarade akurikiranweho ibyaha bimeze bite? Kamarade murabizi ko ejo bundi we n'umugore wa Dani nanone, uwo bita Morin, nyina w'abahungu, bagiye mu rugo kwa Dani. Bajyayo nyir'urugo adahari, cyangwa se bajyayo Dani atabizi. Baragenda bajya mu nzu bakora inkuru. Umugore wa Dani asahura ibintu imbere ya kamera y'uyu munyamakuru witwa ngo ni Kamarade. Ibintu byose akajya abifata akabyerekana kuri kamera, imyenda y'abana ba Dani byose barasohora bajugunya hanze. Noneho uyu Kamarade yaje kugira gutya ahamagara umuntu bita Dani nanone, aramubwira ati: "Dani, aka kanya ubu ndi iwawe, ndi kumwe n'umugore wawe." Dani aramubwira ati: "Ninde waguhaye karibu iwanjye?" Ati: "Karibu nayihaye." Ati: "Uzi ko ibyo ngibyo urimo ari ibyaha?" Ariko Dani amubwira nyuma y'aho Kamarade yari ari na kamera, yagiye mu rugo kwa Dani nta muntu wamutumiye. Noneho Dani nyuma yo kubona ibintu Kamarade yakoze muri iyo nkuru ari kumwe n'uyu mama w'abahungu, cyangwa se Morin, umugore wa Dani. Murabizi ko uyu mugore ntabwo ajya imbizi n'uwo bita Dani nanone, kubera yuko bagiye bagirana ibibazo bitandukanye bishingiye noneho ku bana. Bivugwa ko hari umwe babyaranye Dani yemera, hari n'uwo Dani atemera, kandi Morin akaba ashaka ko abana bose uwitwa Dani abemera. Bikaba bivugwa ko bakomeje kugenda bagirana amakimbirane ashingiye ku kuba abo bana Morin ngo ashaka kubatwerera Dani. Andi makimbirane ni ay'uko Dani nanone yasabwe kuba yajya atanga indezo y'100,000 ku kwezi, ariko Dani ngo niyubahirize ayo masezerano. Morin ni nyina w'abahungu rero, nyuma yo kubona ko ngo Dani atubahiriza ayo masezerano yagiye agirana n'uyu bita Dani nanone, yaje kuba afata icyemezo cyo kujya kuba yakwiha cyangwa se yakwiyakira indezo kwa Dani, kandi yirengagiza ko hari ibyo urukiko rwari rwategetse ko Dani agomba kuba yakubahiriza. Bivugwa ko iki kiganiro Morin yakoranye n'uyu Kamarade nuko bagiye kwa Dani bakajya kuba basohora ibintu byateje ikibazo hirya no hino, abantu bose barabinenga, banenga uyu munyamakuru, ndetse n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB avuga ko Kamarade, murabizi mu minsi yashize nabwo yigeze kuba yahamagazwa ashinjwa kuba yakwinjira mu miryango y'abantu akajya gutangaza amakuru atari ari na ngombwa. N'ejo bundi biravugwa ko umuvugizi wa RIB yavuze ko Kamarade hari amakosa yakoze muri kiriya kiganiro, ndetse na Kamarade ubwe yivuganira na Dani kuri telefone. Dani yaramubajije ati: "Ese waba uzi yuko ibyo urimo gukora ari amakosa?" Kamarade yasubije Dani adashidikanya avuga ati: "Ndabizi." Ni ukuvuga ko Kamarade nawe nubwo yakoraga iyo nkuru yemezaga ko arimo gukora ikintu cyitwa amakosa. Ese kubera iki mu itangazamakuru mu Rwanda, cyangwa se bamwe mu basitari b'u Rwanda, cyangwa se bamwe mu banyamakuru mu Rwanda bagirwa ibikoresho by'abantu runaka kugira ngo abo bantu babakoreshe kugira ngo bagere ku nyungu zabo? Urugero ndavuga uyu Morin, urabona ko yakoresheje Kamarade kugira ngo baharabike Dani, kandi hari icyo amategeko yari yateganyije kigomba kuba cyakorerwa Dani, cyangwa se hari ibyo Dani yasabwaga kuba yakora n'amategeko ubwayo yari yategetse. Kamarade noneho abirengaho, arenga kuba yagirana ikibazo na Dani, batangira kujya mu byo ngo abo Dani ngo abana nabo, ngo baryamana nabo, bashyiramo umukobwa bita Ngwino Ndebe. Mwumvishe ko inkuru zagiye zivugwa ko uyu bita Morin mu kiganiro yatanze yavuze ko ngo yafashe Dani ngo aryamanye ngo n'uyu nguyu witwa Morin. Urumva aho ngaho baba batangiye kuba bakwinjira mu kintu cyitwa ubuzima bwa Dani nanone, bamwinjirira cyane bavuga ko Dani ngo yaryamanye na Ngwino Ndebe, ngo bamufashe inshuro imwe zitari ebyiri. Umugore wa Dani avuga ukuntu ngo Dani adaha indezo abo bana, kandi amafaranga ngo Morin agakomeza kuba yayarya. Ni ukuvuga ko hajemo ikintu cyitwa amakosa ku ruhande rw'uyu mugore wakoze amakosa, kuko kujya kwiyakira indezo kandi uzi neza ko hari icyo urukiko rwategetse, sibyo. Nta nubwo byari bikwiriye, kandi ni ikosa. Wa mugani umuvugizi wa RIB yavuze ko uyu ashatse ya Dani yamurega kuba yaragiye kuba yamusahurira urugo, dore ko yamutwaye ibikoresho bigiye bitandukanye, harimo amakeyboard, harimo amafirigo, harimo amameza. Uyu mugore wa Dani yagiye mu rugo, ikintu cyose cyari kiri mu nzu kwa Dani, Dani aho yabaga, arapakira. Murabizi ko noneho afata inkweto z'umuhungu wa Dani zishaje, zagiye zitoboka munsi y'ibirenge, zibita ibinyusi, Morin akajya azishyira kuri kamera, akavuga ko umwana we atitaweho n'uwitwa Dani. Nanone Dani rero biravugwa ko aya makuru yagiye ajya hanze yamubabaje ku rwego rwo hejuru, bigatuma Dani ngo ajya kurega uyu witwa ngo ni Kamarade, ndetse n'uyu Ngwino bivugwa ko kuba yaratangiye gushyirwa mu makuru n'uyu mugore wa Dani ndetse n'uyu Kamarade, babashyira mu makuru bavuga ko basamana cyangwa bagira ute, ari uburenganzira bwabo, batagakwiye kuba bajya kubarega cyangwa se bajya kubateza abantu ku karubanda ngo barabikora. Ushobora no gusanga nta n'ibyo bakora, ahubwo ari amarangamutima y'umugore wa Dani nanone, cyangwa se y'uwabyaranye na Dani, uyu mama w'abahungu Morin, amarangamutima ye agatuma akora ibyaha n'amakosa bitewe n'umujinya afite. Bikaba bivugwa ko n'uyu mama w'abahungu nawe atoroshye, kubera yuko bivugwa ko iyo igihe cyose ibintu bishobora kuba bitagenze neza, ko ashobora kuba ari umwe mu bazengereza Dani nanone, ku buryo bimugeraho cyangwa se bimuhungabanya ku kigero cyo hejuru. Bikaba bivugwa ko uyu Kamarade yatawe muri yombi nyuma y'iriya nkuru, ndetse n'inshuro yagiye yihanangirizwa n'ubugenzacyaha. Biravuga ko Kamarade yagiye yihanangirizwa kenshi, ariko akinangira, agakomeza gukora inkuru zirimo guharabika, zirimo gusebya, zirimo kwinjirira imiryango y'abandi bantu, kandi biba bidakwiriye, ndetse batanahwema kuba babibuza abanyamakuru batandukanye kuba bagenda binjira mu miryango y'abantu batandukanye, bajya kubinjirira, bajya mu buzima bw'abantu, ko biriya bigize ikintu cyitwa icyaha. Tuzakomeza dukurikirane iby'uyu Kamarade, ndetse niba uyu mugore wa Dani nawe hari ibyaha ari buze kuba yakurikiranwaho, ndetse na Dani bivugwa ko bishobora kuba hari ibyaha yaba yarakoze, by'umwihariko kuba yarihungije inshingano, kuba abana hari icyo urukiko rwategetse Dani agomba kuba yakora ariko akaba atarabikoze. Ni ukuvuga ko ku mpande zose bishobora kuba haba hari ibyaha byakozwe, ariko nanone ibyo byaha Dani ashinjwa cyo kuba yaranze kuba yatanga indezo ntabwo giha uburenganzira umugore we bwo kujya kuba yamusahura, nta nubwo giha uburenganzira Kamarade bwo kuba yajya kufilima ibintu byose bari gusohora kwa Dani, nanone ngo babishyire ku karubanda, cyangwa se ngo bajye gufata abo Dani abana nabo cyangwa se inshuti zose ze ngo babishyire hehe? Ku karubanda. Reka turaza komeza gukurikirana iyi nkuru y'uyu witwa Kamarade wamaze kuba atabwa muri yombi, bikekwa ko yamaze kuba atabwa muri yombi. Dukurikirana amakuru tanu kwa tanu, tuzaba dukomeza kugenda tuyabagezaho uko azajya agenda atugeraho. Turi kumwe, turabakunda cyane cyane. Reba ko wakoze subscribe, ubundi tujye dukomeza tukugezeho amakuru tanu kwa tanu. Nawe utarabikora, bikore ukibyibuka, ubundi ujye ubona amakuru mu ba mbere.